Welcome to Ruwa Innovation Hub. This channel is a forward-thinking platform driving technological progress, creativity, and design in Rwanda. It serves as a dynamic space where innovators, startups, educators, and industry leaders collaborate to create transformative solutions for both local and global challenges. With cutting-edge facilities, expert mentorship, funding opportunities, and design thinking resources, the Hub empowers individuals to turn ideas into impactful products and services. It fosters continuous learning, digital skills development, and creative problem solving through workshops, hackathons, innovation challenges, and networking events. With a strong focus on promoting TVET school skills, the Hub bridges the gap between theoretical knowledge and hands-on experience. Ruwa Innovation Hub, empowering Rwanda's future through tech, creativity, and design. Cutting-edge facilities, TVET skills and embedded systems, networking and mentorship, focused on mechatronics innovation. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, and stay connected for more innovations. Artificial intelligence, iterambere ry'inganda, ubuhinzi bugezweho, ingufu zisubira, ikoreshwa rya za drone, ubwikorezi bw'abantu n'ibintu, guhanga ibishya, ubushakashatsi n'ibindi. Nk'uko bigaragarira amaso ya buri wese, mu myaka 30 ishize u Rwanda rwageze kuri byinshi mu rugendo rw'iterambere. Kugira ngo igihugu cyacu gikomeze kwihuta mu iterambere rero, birasaba ko twese cyane cyane urubyiruko tugira uruhare rufatika muri uru rugendo. Uti gute rero? Nta kindi bisaba uretse kwibuka ko turimo kugana mu isi iyobowe na technology, aho agaciro k'umukozi kazaba kagereranywa n'ubumenyi afite muri tekinike zitandukanye zubakiweho iterambere ry'ubukungu. Kugira urubyiruko ruhagije rufite ubumenyi mu bya tekinike byitezweho kwihutisha iterambere no kuzamura imibereho ya buri munyarwanda ku rwego rutari rwarigeze kubaho. Ngiyi impamvu urwego rw'igihugu rushinzwe imyigishirize ya tekinike, imyuga n'ubumenyi ngiro, Rwanda TVET Board, rukomeje kongera udushya mu masomo ya tekinike, imyuga n'ubumenyi ngiro, agahuzwa n'aho isi igeze mu bijyanye na tekinike n'ikoranabuhanga mu nkingi zose z'ubukungu bw'igihugu cyacu. Ese wari uzi ko aya masomo ya tekinike agezweho ushobora kuyatangirira mu ishuri ryisumbuye rya tekinike, Technical Secondary School, ukazayakomereza muri kaminuza zitandukanye, ukazarangiza ubaye inzobere mu cyiciro cya 2 cyangwa se cya 3 cya kaminuza. Erega unabishatse wazanakorera impamyabushobozi y'ikirenga muri tekinike y'amahitamo yawe, ubundi inzozi z'ubuzima zikazasigara ari impamo kuri wowe n'abawe ndetse n'igihugu muri rusange. Wisigara rero kandi ntibazakubeshye, ibihugu byose bikize cyane ni inzira byanyuzemo. Ubu butumwa nubwo urwego rw'igihugu rushinzwe imyigishirize ya tekinike, imyuga n'ubumenyi ngiro, Rwanda TVET Board.